ndacyari Junior Giti w'Imana cyimizi mirefu y'u Rwanda agasobanuye hejuru Giti w'Imana imbere cyane ndabesha tira nakubesha Juni ni filime y'ubwenge, filime y'ibyishimo, filime y'umunezero, filime ya mbere iryoshye ku isi no mu ijuru. Ibaze ko mu ijuru ikunzwe we. Baramukurikira, baramwomeka, barakinze Imana imbere, Chita Magic inyuma, baramukurikiye. Ntabwo zagarazira iki muri X Mountain mu ishyamba rwagati. Karacyatangira. Nimba yakoze ikintu mbaze, abamwomese nuko bambaye imvangavange. Umugabo yarirukanse imisozi arayimara yirukanka amasaza bari inyuma sizi yakoze iki? Nimba yishe umuntu, nimba yibye inkoko ntumbaze, nimba yishe umuntu simbizi, nimba arakana kabandi simbiza irono, baramwomeka. Sasi yo wemezwe nta muri musimbura gutibika. Sasi umwishyamba agenda. Hakuno hari bakiti yitsimba hakuno. Sasa aho mutindi yanditse ntiriva, niyo ryavuye. Ntago nzarazira iki, ntago nzi uyu mugabo wagasura kandi wojya arazira iki. Ni mu ishyamba rwagati kumanywa yihangu arimo arahigwa kugira ngo agasobanuye kubahwe, kugira ngo hahiye koko. Hano harahiye we. Mu ishyamba rwagati. Frashiri nagahugu kayitwaye phone kitwa ndese ngombiza phone kari he sinzi ya phone tukeneye ugashaka. Yes sir phone Dejo mu gitondo n'ugashaka. Yes sir phone Keneye gwana. Yes sir phone mbego mutindi. Yes sir phone Ishyamba rwagati arakamurinda nkuba. Sasa mu ishyamba nago nzi ngo aramuhigira iki. Araka Irene haje muri nkuba niyo muhigiye mbere n'imbunda yiwe. Bakiti akazi kenshi kandi gakomeye wuwe. Bakiti yubahwe ndakuturitsa ngewe. Nago nzi umugabo yakoze iki, baramushakira iki. Twatangiye base nka harebye ameze nka arwaye mu nda, ari wanted. Bakita ripanga ndagukubita. Gafite agasura kandi wojya, afite agasura nabare musimbira kuhiga umuntu. Ntabwo zigakuye ishyamba dura agasura baramuzenguruka. Abantu singabo zemewe bambaye nk'inyeshyamba n'abaryaka ariho n'abahigi b'umunsi bavayo baravangavanze. Nimba ari umukire, nimba ari umuherwe, wasanga ari nyiri Nyabugogo ko rwose ntago tumuzi gusa ijyange rukundo n'umuboss. Ese umugabo yakoze iki agasobanuye kubahwe. Ubundi ukinyumva menya ngo byaryoshye. Ni bombo shokora. Ndabesha dira ndacyari Juni agasobanuye hejuru Giti w'Imana imbere cyane. Urudusura twantiwojya. Ese yakoze iki, yabatwaye iki ishyamba hagati. Bana mukurikiye iyi filime turi kuri YouTube yacu. Kora subscribe nyamuneka, n'akantu koroshye n'imbuto ukanda ahantu hatukura tukarya show. Ubundi nta myaka 100 GT Business Group yikusaniye aho ijwi wumva ni Junior Giti mwegewe. Ndetse ahangari inkuru itangira ivugwa, hari inkuru benshi mwumvishe nabi, hari inkuru uje ngo uyu munsi nkosore maze agasobanuye kubahwe igume ari show benshi mutinya ndetse mwubaha muri showbiz nyarwanda. Andi mashow mujye muyakinisha muyarebe ngo nkwe ariko agasobanuye nimukareba mukubahe nyamuneka. Ndacyari Junior Giti w'Imana, reka nze mbereka amateka nsigasira amateka. N'ubundi ntago natwitse hakeya naha kampongereho. Ndabesha dira ndacyari Juni w'Imana. Ngenza mu gutangira
filime y'ubwenge, filime ngarukamwaka, filime wumva rimwe mu myaka myinshi, ndetse umusobanuzi nyawe wemewe wubashywe akomeze yubahwe Giti w'Imana. Ndacyari Junior Giti w'Imana, Kimizi Mirefu y'u Rwanda, aka nagasobanuye mukareke kubahwe. Bibutse ko kuri Igwe Media subscribe n'akantu k'ingenzi nyamuneka, nibuto gusa ukanda tukarya sho n'ubundi nta myaka 100 muretse ubugome n'agatima kabi. Subscribe yagutwara iki ko nta kintu bitwaye? Ngaha kaza aho hantu singa ngo iki singo ahantu hagiye gushya mbandaga umwami byose mu gutangira. Mwabantu mwe nivugiye ko nta muri musimbura gasobanuye, nta n'impamvu wakwireguza cyane ko nta muri musimbura kurya sho ubundi nta myaka 100. Iyo niyo mpamvu rero uyu munsi gwa none Giti w'Imana, Mr. Handsome, Kimizi Mirefu, Giti ushoboye, ushobotse ndetse unasobanutse. Iyi filime iraryoshye.
Move! Attack! ugiye gusobanukirwa filime nukomeza gutegwa amatwi namba uno wowe iki gusobanura se kari bwiza superieri ifitiye PhD ikimenyimenyi uzarebe nta dimples mfite mu mugongo nta nubwo nta muntu wagerageje kuvuga roke nabi wabivugwe neza wana baranafurashinze ahantu namutaye barahise baza bagafurashinga twigarukiraho kandi nanone nimba ndi kubu ntara abantu ndibone muri comment ngo nkwe njyewe iyo ndi gutwika nta it happens again nanone byongeye biraba nje ndirya bro urabona ukuntu yicara ariko ubonye ukuntu yicara arirya bashanu hano twari turi bye bye hasta la vista ibindi birenze ibingibi ni amahane akuye umunsi karako izindi nk'izi ngizi ziracyaza mbibutsa ko wazikunze gana kuri agasobanuye.net filime utangire uzirebe online mu buryo buryoshye telefoni yawe laptop yawe akantu kose uzi gafite ukuntu gakisazinga internet murye isi ibindi muzabimbaze 我还有你不弃，让我能坦然做回我自己。